kanya kuba Imana yemeye ko dume kumva abazima, si kubwo turaba igiciro, si kubwo dufite ibya mirenge cyangwa hari ikindi kiguzi twatanze hejuru y'ibindi, ni kubw'impuhwe n'imbabazi n'urukundo rwayo. Tubanje kwegereza buri muntu wese ahantu ari mu mpande zitandukanye kugira ngo yegere kandi n'Imana yo mu ijuru imuhereze umugisha. Nshimira abantu bari kuri social media, nshimira Blaise, nshimira Patrick wemeye kuza kugira ngo yifatanye natwe twese bo kuri Secret Chance mu gitaramo cy'uyu munsi. Nshimira n'Imana yaduhaye ubuzima kuko Imana niyo byose. Turi mu gihe cya Pentecote, ku cyumweru ngira ngo tuzizihiza Pentecote, no ku munsi turi kuwa gatatu, turabura iminsi igera muri 3 ku munsi wa 4 tukizihiza Pentecote ari wo Mwuka Wera. Turabasaba rero kugira ngo tugendere muri aya mavuta yo gutegura imitima yacu kugira ngo Umwuka Wera naza azasange tumeze neza, twejejwe cyane. Mbere yo gusenga ndagira ngo abantu bari ku buhanga bw'ibyuma, bwo ndasaba Blaise ashyireho ijambo ry'Imana ryakozwe n'intumwa, igice cyaho cya mbere ku murongo wa 8. Niho avuga neza akavuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera z'isi. Ijambo ry'Imana rivuze neza riravuga ngo tuzaba abagabo bo guhamya Yesu Kristo, Umwuka Wera natumanukira. Niyo mpamvu muri aka kanya turi kumuhamya, niyo mpamvu muri aka kanya turi kwizihiza ibirori by'uko yaduhaye umufasha we Mwuka Wera. Kadusenge mu izina rya Yesu. Iri jambo n'urisengeramo, usaba Imana ikwagure, usaba Imana iguhuze n'Umwuka Wera, usaba Imana ikumanure Umwuka Wera nimba utamufite, kuko ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo ese ko yaduhaye umwana wayo yabuzwe n'iki kumuduhana n'ibindi byose. Niyo mpamvu muri aka kanya dufashe ko kugira ngo twegurire Imana imitima yacu, Umwuka Wera azaganze muri twebwe. Mu izina rya Yesu Kristo, Data wa twese wera wo mu ijuru, imbabazi nyinshi turaguhamagaye, tukuzamura ibendera, tugukuriye ubwatsi Mwami, tuvuga ko wera. Imbaraga zawe n'urukundo rwawe rwinshi twarabibonye Mwami mu bihe bitandukanye, urera kandi urakiranuka. Turaguhamagaye muri aka kanya tugiye gutaramamo ko kuramya no guhimbaza Imana, kugira ngo presence yawe n'urukundo rwawe rumanukire ku buzima bwacu, kugira ngo imbaraga zawe n'imbabazi zawe byongere bize ku buzima bwacu, byongere tukubone. Mwuka wawe Wera kandi yongere amanuke bwa kabiri, amanuke mu buzima bwacu. Mwuka wawe Wera amanuke muri uyu mwanya, amanuke muri iki gitaramo. Indirimbo tugiye kuririmba nizikubera urusaku, ahubwo zikubera umubavu guhumurira neza kubw'Umwuka Wera wawe waduhaye. Mu izina rya Yesu Kristo, turukana dayimoni n'igisa nacyo, turukana imyuka mibi yose mu izina rya Yesu. Turategura imitima yacu kugira ngo uzuganze kandi uyitegeke, mu izina ry'Umwana wa Yesu Kristo, n'amaraso y'igiciro cyinshi yamenye ku musaraba. Amen. Iyo umutima ubabaye cyane utari womorwa, ari isoko imwe y'amaraso yahoze ukera de. Iyo umutima ubabaye cyane utari womorwa, ari isoko imwe y'amaraso yahoze ukera de. Ayo maraso n'aya Yesu, cya kiganza nacyo nice, wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonuwa Yesu Kristo, wa mutima w'imbabazi nyinshi
nawonua Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo iyo umutima ubabaye cane utari womorwa hari isoko imwe y'amaraso yawoze ukera de iyo umutima ubabaye cane utari womorwa hari isoko imwe y'amaraso yawoze ukera de ayo maraso n'aya Yesu ca kiganza naco nice wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua oh Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo uyu munsi nkushize mu biganza byawe Yesu byiringiro bizima we uyu munsi tukuzamura icyubahiro mwami tuvuga imirimo myiza n'ibitangaza wakoreye ubuzima bwacu tugushimira ko duhaye umwuka wawe wera mwami kugira ngo aza tuganze kandi atuyobore mu izina rya Yesu risumba n'amazina we ayo maraso n'aya Yesu kiganza naco nice wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo wa mutima w'imbabazi nyinshi nawonua Yesu Kristo nta wundi mutima w'imbabazi nta wundi mutima w'urukundo twabonye usibye umutima wa Yesu Kristo we wemeye kuza kwitangira umwana w'umuntu kugira ngo amucungure amukize ibyaha we wemeye kumanura umwuka wera kugira ngo atuyobore atuganze mu mitima yacu
reka mwuka wera bariwo ganza mu bingora bikambuza amahoro, imitwaro yanjye ndagukoreye, reka amazi y'ubugingo anebemo, reka mwuka wera bariwo ganza mu bingora bikambuza amahoro, imitwaro yanjye ndayigukoreye. Uhimbazwe Yesu, uhimbazwe muzanira ubuzima bwawe. Reka amazi y'ubugingo anebemo, reka mwuka wera bariwo ganza mu bingora bikambuza amahoro, imitwaro yanjye ndayigukoreye, reka amazi y'ubugingo anebemo, reka mwuka wera bariwo uganza mu bingora bikambuza amahoro, imitwaro yanjye ndayigukoreye, izina ryawe rikomeye risumba n'amazina mwami Yesu. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo cyakora umwuka wera natumanukira, umwuka wera nabamanukira, natumanukira tuzaba abagabo bo kumuhamya i Yerusalemu, i Yudaya ndetse n'i Samariya. Tuzaba abagabo bo kumuhamya aho tuba n'inyuma yaho turi kugeza ku mpera y'isi yose. Tuzaba abagabo bo kumuhamya muri Afurika, tumuhamye muri Amerika, tumuhamye muri Europe, tumuhamye no kugeza ku mpera z'isi. Akwera izina ryawe rihimbazwe Yesu. Unezeza imitima, uhanagura marira, unezeza imitima, uhanagura marira, unezeza imitima,
ineza yawe ni ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nange nzibera mu kubaho kwawe. Wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe ni ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nange nzibera mu kubaho kwawe. Unezeza imitima, uhanagura amarira, unezeza imitima, uhanagura amarira. Yesu ndagukunda, ntakizana dukanya nawe, wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe ni ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nange nzibera mu kubaho kwawe. Wavuga ineza yawe ntabwo yayirondora, mwami Yesu we, uko wari uri kera n'uyu munsi ni kure, kandi ni kuzahora iteka ryose. Kura marira, unezeza imitima, uhanagura amarira, unezeza imitima, uhanagura amarira. Umuririmbyi waririmbye aravuga ngo urukundo rw'Imana rwatugize abana, ntabwo tubishidikanyaho, niko turi. Turacyari mu ijambo rivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira. Icyakora tuzahabwa imbaraga, Umwuka Wera natumanukira, imbaraga zo kumuhamya i Yerusalemu, i Yudaya ndetse n'i Samariya. Icyakora muzahabwa imbaraga zo kumuhamya, Umwuka Wera natumanukira tuzahabwa imbaraga. Dukingura imitima kugira ngo Umwuka Wera tumanukire. Hari ubwo ushobora kuvuga ngo ese simfite Umwuka Wera, ndakijijwe, navutse ubwa kabiri, nabatijwe mu mazi menshi. Oya, si ibyo gusa, uko dukenera gufura umwenda buri gihe, umwenda ukandura tukawumesa, ukongera ukandura tukawumesa, cyangwa ko dukenera gukaraba buri gihe. Dukeneye kuzaza tweza imitima yacu uko bukeye n'uko bwije. Nitweze imitima yacu kugira ngo Umwuka Wera abone aho azamanukira. Kandi urukundo rw'Imana rwaduhinduye abana, ntabwo tubishidikanyaho, niko turi. Rwadukuye mu rupfu ruduha ubugingo, ntabwo tuzasubira inyuma ngo turwibagirwe.
urukundo rw'Imana rwaduhinduye abana, ntago tubishidikanyaho, niko turi. Rwadukuye mu rupfu ruduha ubugingo, ntago tuzasubira inyuma ngo turwibagirwe. Urukundo rw'Imana rwaduhinduye abamurwo, ntago tubishidikanyaho, niko turi. Rwadukuye mu rupfu ruduha ubugingo, ntago tuzasubira inyuma ngo tubyibagirwe. Urukundo rw'Imana rwaduhinduye abana mu rugo, ntago tubishidikanyaho, niko turi. Rwadukuye mu rupfu ruduha ubugingo, ntago tuzasubira inyuma ngo tubibagirwe. Cyubahiro gukomera umwana w'intama wacunguriye Imana abantu, abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Cyubahiro gukomera n'umwana w'intama wacunguriye Imana abantu, abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Hallelujah. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose. Hosana Yesu niwe Mwami. Abo mu miryango yose n'indimi zose.
shira muri sebeni kugeraho ukabona nazira yes aribyo wifuza kugeraho ukabona nazira Yesu ni we nzira y'ubugingo, uri nuza yoba
ndakinanira Imana, ndakinanira Imana, icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora, ndakinanira Imana, ndakinanira Imana, icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora, icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora, icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora, ndakinanira Imana, ndakinanira Imana, icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora, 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 icyo yavuze kuri wowe no kubikora itabikora. Yesu ni wazira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba, Yesu ni wazira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba, Yesu ni wazira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba wewe, Yesu ni wazira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba, ntuzayoba. Abantu tunezerewe muzamurira ibiganza Yesu. Yesu ni wenzira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba, n'ukuri ntuzayoba. Tonight
shiramo igisirimba dusoze. Dusoreza ku gisirimba. Ruchari muri sebeni shiramo igisirimba. Zigira chikore. Akati gishango ki. Amen. Umwami Yesu yeretse neza. Bandike muri commentaire gusaba byiza by'Imana. Ninasiri na Yesu yanifanya niwe nasiri. Kwa amani nayodhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha ikiruka